Kiza Rio Estate ku bufatanye na Inyumba Afya. Aho ni ho nyine mu Rwanda, muri Afrika y'Iburasirazuba, Afrika yose no ku isi yose, ni uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza amazu, n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, ama password, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na internet n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Kiza Real Estate.